Iyo mvuze koga mu maso ushobora kumva ari ikintu cyoroshye ko twoga mu maso buri munsi, ariko maze kubona abantu benshi cyane uruhu rwabo rwanze gucya kubera batazi koga mu maso. Koga mu maso niyo etape ya mbere izatuma uruhu rwawe ruba rwiza. Niyo mpamvu rero nshuti zanjye, uyu munsi nje kubabwira uburyo bwiza bwo koga mu maso, ku buryo ugiye guhindura noneho uruhu rwawe. Twagiye rero, nimba mutari mubizi, ndi mu Rwanda narahageze. Umuntu uwo ari we wese wifuza ko namugira inama ku bintu byerekeranye n'amavuta, ni ukumpamagara kuri iyo nimero yanditse aho ngaho, umunsi nkabahereza nkakubwira umunsi uza, noneho no kunkurikirana kuri Instagram kuko hariho ibintu byose ndi kwerekana muri iyi minsi. Twagiye rero, reka duhite tubyinjiramo. Ikintu twese turabizi ko ikintu cya mbere ukeneye igihe ugiye koga mu maso ari isabune. Amasabune rero ari mu bwoko bwinshi butandukanye bitewe n'uruhu rwawe. Nimba utazi isabune uruhu rwawe rugomba gukoresha, bino bintu biri mu bintu bya mbere byakwicira uruhu. Uri gukoresha wenda isabune itaragenewe uruhu rwawe, ariko reka noneho tuvuge yuko uzi isabune yagenewe uruhu rwawe akaba ariyo urimo urakoresha. Icyo ni ikintu cyiza, ngiye kubabwira uburyo ugomba gukoresha isabune. Noneho ikindi kintu cya kabiri ushobora gushyira mu koga neza cyane mu maso ni ugushyiramo kano kantu. Aya ngaya ni amazi ukoresha mbere yo gushyiraho isabune. Aya mazi uri buze kwihanaguza mbere yo gushyiraho isabune azatuma numara koga uruhu rwawe ruzaba rukeye ijana ku ijana. Noneho nimba utazi isabune ugomba gukoresha, nawe birumvikana uraza ukambaza kuri Instagram cyangwa mo kimwe ukaza kumpamagara kuri iyo nimero tukaba twahura nkakugira inama y'isabune. Twagiye rero, reka tubyinjiremo uburyo bwo koga mu maso. Icya mbere rero nk'uko nabibabwiye ni ugukoresha ariya mazi, cyane cyane ku bantu baba bashyizeho makeup, niyo waba washyizeho sunscreen, uba ugomba kubanza ugakoresha ariya mazi akantu k'agapamba, ubundi ugahera ahantu hari ibintu bikomeye cyane nko ku munwa. Nari nashyizeho rouge à lèvres za marque kugira ngo ziveho, ni ikibazo, ariko aya mazi ahita azikuraho hose hagasigara hameze neza. Ubundi ukongera ugafata kandi ka nimba uri umwe, aho ndi kuvuga ku muntu wari washyizeho makeup, ariko nimba uri umuntu udashyiraho makeup, ikintu cyonyine ni ugufata ka eponge kamwe ugashyiraho turiya tuzi ukabanza ukihanagura neza. Iyo nta makeup washyizeho kano ka eponge n'ubundi kaba karimo karasa nabi, n'ubundi uragakoresha n'ariya mazi kakaza kari gusa nabi pe. Ivumbi n'ibiti byose by'umunsi biba biri kuri kano gaponje, uragenda byose ukabikurisha aya mazi mbere yo gutangira koga n'isabune. Ibingibi biraza gutuma icya mbere isabune iribuze kukoza neza, iribuze kubona ukuntu yinjira mu mubiri igakora akazi kayo, kuko n'ubundi n'isabune nayo ubwayo iba ifite akandi kazi katari ukukoza gusa. Cyane cyane iyo uri gukoresha aya masabune meza, aba agomba kugenda akarepara bariyeri protectrice yawe, ibintu nk'ibyo byose. Ikindi rero kiri buze gukurikiraho umaze koga neza, nta kindi ni uguhita no umaze kwihanagura neza, nta kindi noneho ni uguhita ushyiraho isabune iyo ari yo yose ukoresha, noneho ukagenda na none ukayoga neza. Ntago urenza umunota umwe, iminota ibiri niyo myinshi myinshi cyane urimo uroga mu maso. Nshuti zanjye, kumara iminota 10 woga mu maso ntabwo ari cyo kizaguha uruhu rwiza, ahubwo biri kukwicira uruhu. Gufata isabune ukabanza ukayishyira mu maso, ugategereza iminota 10, ugategereza iminota 3, ubundi ukabona kuyoga biri kukwicira uruhu. Ntabwo isabune igomba kumara umwanya munini mu maso hawe, ntabwo igomba kurenza iminota 2 urimo uroga mu maso, ukagerageza koga ahantu nawe wumva hakunda kuba hari utubazo, nko ku zuru niho nkunda koga cyane no mu gahanga, ahandi ntabwo haba hari utubazo twinshi cyane, ariko ni ukuvuga ngo ntabwo uba ugomba kurenza iminota 2.
Ibingibi rero iyo birangiye gukoresha n'isabune uhita noneho ufata kano gapamba tuno ni twatundi twabana ariko nimba utagafite wakwikoreshereza nyine nuzaga isanzwe aho uyifata ukayishyira mu mazi ibi byiza baramaze akazi yazi ariko utafite wikoreshereza amazi akonje nta kibazo ukagafata ukagakamura ubundi isabune akaba ariyo ugakurishaho ntago ukurisha amazi ahubwo urakurishaho kanokaga bino nukugira ngo noneho nakanda kose kari gasigaye ku isura yawe kose uraza guhita ugakuraho nuko guhanagura gutya ijana ku ijana urabubizi ko nta mwanda usigayeho murebe nk'ubu ngubu ndacyaga afite muri kukabona ko hari utwanda duke twari dusigayeho ariko nini hanagura gutya imbere inyuma yose noneho ndaza kuba nyikuye iyo maze gukora ibingibi rero uhita ushyiraho amazi koga neza bikabirarangira nakoze cyane rero nshuti zanjye gukurikira ni video nizere ko ari cyabamariye mukomeze mugire ibihe byiza naho ubutaha.